Ikintu cya mbere kibaho kibi kimbabaza, usanga umwana w'umukobwa ari muri bridal shower, arimo agirwa inama n'ibigore by'ibidivorce, by'ibisingle mothers byananiwe kubaka. Uzi ngo bimuyiziye nama? Umva wa mwana we, umugabo ntuzamworohere. Ikindi, umugabo n'umwana wundi. Ujye ujya urimenge. Nagura akabanza nawe ugura akandi. Ngo kandi ngo bucece. Ngo bucece. Uzi iyo nama urimo kumuha? Umwana agiye mu ntambara. Ibyo umwana mwinjira mu nzu umutima uhagaze, aje ku rugamba, uje umutima uhagaze, aje guhangana. Ugasanga umugore mwahuye ari akamisi gatuje, kari sympathique, aje guhangana, aje ku rugamba. Mujye umucunga ngo nava mu kabari asinziriye, ngo ufate phone ye, ngo ubaze bagenzi be ngo mwari mwasangiye, mwari mwanywereye hehe, kugira ngo wumve ko information aguha zimeze nk'izo nako izo aguha Tondo asindutse, zimeze nk'izo bagenzi be baguhaye. Ukibaza, wa mukobwa waje muri rwego FBI, ujira inzego za RIB, tubimenye. Uri NSS mu nzu y'umugabo wawe, uri CIA, muri mu biki? Kuko urumva umuntu yagisha inama abantu bameze bate? Bashobewe, byananiye. Ngo kuko bakuze gusa sha. Kuko bakoze gusa sha. Noneho ngo wenda ngo bafite nuko bafite amafaranga. Hari ibimama hano bikora muri za CHIC nyine, birango bifite udufaranga byifite ahantu byakuye tutazi aho ariho. Ugasanga nibyo bintu bya mbere bishyura muri bridal shower. Akana kose kagiye gushaka, umuntu araza nyine aguhe inama, kuko nyine ari umumere ukorera muri CHIC, ufite business nziza, w'umudivorce, wateye imbere, washobewe, kuko gusa guhaye amafaranga umugirire wumve ko uko uri kose avuga ibintu bizima. Inshuti zanjye, n'ibigoryi birasaza, n'ibigoryi birakura. Binabona amafaranga. Binagira amafaranga ye. Abo bantu barakuyobya, keretse uvuga ngo mu mutwe wanjye mfite kunyumva ko umuntu wese urimo kungira inama n'ubwo arimo zingira, ariko mbere na mbere mbanza nshishoze, uyu muntu si urugoryi.